mbahaye ikaze mu kiganiro chapa chapa muri kagace kacu ka My Taste aho turebera hamwe ibiribwa cyangwa se amafunguro agiye atandukanye. Aho ngaho rero tubwigira chef wacu hanyuma yarangiza akatwerekera uko bigenda bikurikirana. Ibyo biba byoroshye cyane kuko nawe ubwo ushobora kubyikorera mu rugo bikagufasha kuba wategura ifunguro ryawe neza. Uyu munsi rero turi kumwe na chef wa Go Fresh, reka twinjire terekeye duteguriye. Namaze kubibabwira rero ubu ngubu turi mu gikoni cya Go Fresh. Tugiye kuganira na chef waho aratangira twibwira hanyuma tubwire icyo yaduteguriye hanyuma dukore steps zose kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Chef bimeze bite? Ni fresh, ni fresh. Ni sawa cyane. Ni sawa cyane. Yeah. Ubu rero ugiye gutangira utwibwira wibwira abantu bagukurikiye utubwira n'icyo ugiye kuduteguriye. Ya nkuko bisanzwe ni John Lee muri Go Fresh. Hano tukaba dutegura ibintu fresh n'abateguriye ifunguro uyu munsi bita chicken and mushroom carbonara. Kikaba ari igihangano bitewe n'iby'abandi bakoze. Aha turatangira tubereka ibiba bigize icyo bita ingredients cyangwa ibitekwa muri ya ndyo yacu ibiri heavy. Ni ibiryo ry'umunsi wose ukumva wiri umeze neza ni special cyo muri Go Fresh. Welcome. Okay, thank you so much. So ibi ni byo bidusaba kugira ngo tube twakora inkoko yacu. Okay. Ano kuvuga ngo dutangirira kuri chicken kuko iba iri abari iri fresh, biri mbisi, ikaba iri boneless, na amagufa barimo, ni ukuvuga ngo iba ari umuhore w'ifi uva kuri breast cyangwa igituza cy'inkoko. Okay. Tugacana ipanu yacu hariya mbere ya byose ukazikatinga muri forme ushaka, ibyo bita gukata, wakata julienne bivuga biziri ndende, wakata turi cube. Sinzi uburyo ubishaka ariko kiri ngombwa ni uko ukata uko ubishaka. Starting duhera ku ipanu ugashyiramo ya nkoko turabibereka, ukakurikizaho mushroom kuko ziba ziri fresh ariko twanga kuzitegura. Uraziboyeringamo gato ukazikama hakavamo ya toxic yazo, ukazikipinga samura. So ugakurikizamo ibitunguru biri chopped bikase neza, ukurikizamo ginger kugira ngo bigire taste, ugashyiramo na garlic. Byamara gufata ugashyiramo ifarini yacu kugira ngo bihure na ya breba. So tukaza gushyiramo aya magi aba akubise kugira ngo bize kuba carbonara. Okay. After tugashyiramo amagi, amata yacu kugira ngo ya sosi yacu bibe kuri white. Nyuma yaho tukaza gukora icyo bita paste dukoresheje magi, tugakoresha iyo bita creme fraiche, tugakoresha na soya sauce na black pepper. Okay. Ifunguro ryacu rikaba ryabonetse tukarifatisha umuceri cyangwa chips, ariko iby'uyu munsi turakoresha chips ziba ziri fries. Nuno ndumva twatangira. Twatangira ready. Nuko bigenda igihe cyose tubanza gukaraba mu gikoni kugira ngo twizere ko indyo yacu iba ifite isuku ihagije nkuko ibiryo biri fresh biba bigomba kugenda. Turahera ku nkoko kuko ifunguro ryacu rikubiye kuri proteine, nicyo kintu cya mbere kuko biba ari na mbisi niyo duheraho ku ipanu. Abereka uburyo dukatamo, uburyo inyama ikasemo cyangwa itemo ugakata. Umunsi turakoresha iziri cube ako ari dutoya kugira ngo tuze kubasha kuyibona mu sosi ya chili white. So always nk'umuntu ubizi izi ni cube star. Nyuma yo gukata kwacu turahita dushyushya ipanu yacu tuyihitinge kugira ngo tubone uko tuza guteka inkoko zacu zigashya zumutse kandi zisa neza. Aho turaza kubirebera hamwe kuri rapanu. Nk'uko bigenda buri gihe mu gikoni urabanza ugashyushya ipanu ya cya cyo twita kuyihitinga ku buryo ibasha kugira dogire yo guteka inyama ziba zikiri mbisi. Nk'uko bigenda buri gihe duhera kuri breba cyangwa bata bitewe n'icyo waba ufite. Dushyiramo amagarama ahagije bitewe na portion uba ugiye guteka. Ni ukuvuga ngo ni dish y'umuntu umwe tuba tugiye gutegura. Ngo
kumerekinga shuwa ko byaba byashyushye aba umba amavuta ta kivuga cyangwa bata yawe washyizemo shyiramo inkoko zacu zitwakinze neza dupfundikiraho kugira ngo ishyuhe butabasha gusohoka kugira ngo ipimo cyacu cy'ubushyuhe giteke inyama kibashe kugira ngo kiryemo inyama zacu zishye neza ku minota tuba twatanze iyi niyo njye ishobora guteka mu minota 15 cyangwa 20 kibazitse turakurikizaho iki hano izi nyama zacu nizimara gufata kuri leta dukurikizaho cyo twita mushroom cyangwa ibihumyo mu kinyarwanda ziba ziri fresh aho kwa hano muri go fresh dukoresha ibinyuma biri fresh gusa nk'uko twabivuze dukurikiranya ibyo tugiye guteka nk'uko biba bikwiye hari igihe ubanza bimwe bigatanga test itandukanye ni byiza ko ugomba kubikurikiza n'abakurikizaho inyama zacu zimaze gushya cyangwa inkoko duhita dukora icyo bita gukata igitunguru muri style twakatsemo za nyama zacu abantu batwakase cube cyangwa icyo bitwa makibe n'igitunguru cyacu niko turayeza kugikata kugira ngo indyo yacu ibashe kubigaragara neza ha urabona yuko inkoko yacu itangiye kugenda ihinduramo akabara gake gake urabona ko iri guhinduka iri kuva mu bubisi niba white meat cyangwa inyama y'umweru n'ubundi urabibona igendesha biradusaba kurindirika abantu igafata akabara kugira ngo ibashe kugira taste kandi tube twizeye ko ihiye kuko buriya iyo inkoko idahiye ishobora gutera indwara ariyo bita salmonella urabizi neza neza nk'uko twabivugaga urabona ko inkoko yacu imaze guhindura ibara ubu tuhita dushyiramo icyo twita mushroom ziri kumwe n'ibitunguru cyangwa ibihumyo sinzi ko wabyita uko bishaka dushyiranamo hamwe n'ibitunguru byacu kuko ubungubu already no biba byamaze gushya ubu igihe kibisi ni igitunguru tukabikarangaho gatoya tukabona gushyiramo gariki zacu cyangwa tungurusumu bashyiramo na tangawizi ziratse kugira ngo bibashe kuryoha tange testi y'ibiryo kandi n'inyama zibashe koroha so ibi biri kumwe tubyita gariki testi bakaba ari gariki na tangawizi ikintu bitanga hano bitanga uburyohe n'impumuro muri bya biryo byacu tugiye kurya nk'uko twabahitiyemo uyu munsi inkoko yacu igendana n'ibiryo byinshi icyo twita ibiryo nta kompanyi mu bwo bijyana na ya nkoko kuko aba ari poroteyine ugomba kugira ibiherekeza nk'imboga umuceri ibirayi bitogosheje pire n'ibindi byinshi ariko uyu munsi twahisemo amafurayizi cyangwa amafiriti nk'uko mubizi abantu benshi bakunda ifiriti inkoko igendana n'ifiriti n'ibindi byinshi tugomba guhata ikirayi cyacu ukakigira cyiza gutya ku buryo nta hantu ubona amaso ntiwite ku byo kugihata cyane hari uburyo ugihatamo umanuka hari n'uburyo dukatamo ifiriti ugomba kumenya ntabwo ari ugukata uko wiboneye amasayizi ya feki
Ya amafiriti yacu tukaba tubanza kuyaposha kugira ngo abashe kugira agasura gasa neza, ntabwo ari uguteka ifiriti nk'uziteka nko mu rugo. Ugomba kumenya tekinike yo kuziteka, ubanza ukazitekamo gake ubona ko zimaze kuba poshe cyangwa icyo twita kuba zihiye igice, ibyo bita poshe. Ifunguro ryacu rikaba rigiye gushya. Nk'uko twabivuze, iyi ni ifarini cyangwa se flour nk'uko tubyita bitandukanye, turayishyiramo hano kugira ngo tuje kubasha gukora iyo bita isosi y'umweru, kuko inyama yacu ari umweru igomba kugendana n'isosi y'umweru cyangwa se y'umutuku, ariko ubundi gihe cyose umweru ugendana n'isosi y'umweru. Bereka igashya ikamera nk'aho ari gukora rubla. Rubla ni ukuvuga ni isosi ya ufata breba ukayihisha, ugashyiramo ifarini yamara gushya neza, ugashyiramo n'amata. Uvanga indyo yacu rero mu buryo bwo kuyihindura nk'uko dusanzwe tuzi izindi ndyo, ariko nawe urasanga nawe bitaniye kuko ibiryo byose bijya gusa. Nyuma yo gushyiramo ifarini, dushyiramo amata yacu. Uko bisanzwe urapfundikira ugategereza ikabiraho, ubona ko bifashe. Aho banga ikintu turakurikizaho mu byo twateguye, turakurikizaho iyo bita creme fraiche kugira babashe kugira impumuro na taste. After turaza gushaka uburyohe nanone muri cube magi nk'uko bisanzwe, turemo na ka black pepper kugira ngo bibashe guhumurira umuntu uri kubirya. Bari bakurikiyeho kwaga dushyiremo na cheese ziba zirapye, bazikunda cyangwa se utayikunda akabivuga, niyo mpamvu ntayivuzemo cyane. Unabaza umukiriya ukamubaza byakunda muri ingredients wateguye uwo munsi wawe, kuko ntabwo abantu dukunda ibiryo bihuye. Udakunda cheese, udakunda ibitunguru, udakunda garlic, namubaze. Hano turaza gushyiramo aya magi akubise cyangwa batinze, sinzi uko ubyumva, kugira ngo ize kuba yakitwa carbonara. Iyo bimaze kubira hariya turashyiranamo mu gihe kimwe na cheese. Yacu yamaze kubira, tugiye gukurikiranya icyo twita kuba twaryoshya bya biryo twashakaga. Turabanzamo amagi vuba vuba mu gihe kimwe, dushyiramo na creme fraiche, tugashyiramo na cheese same time bitewe n'igihe ushaka. Fresh bikoze mu mata, hano indyo yacu irimo iragera ku minota yo kugira ngo ibe irangiye. Ngubu hano umukiriya aba yatangiye kubyumva binahumura hariya, tuduhisha ifiriti yacu kugira ngo bihuriremo mu gihe kimwe. Iyo tugiye kuganisha inka cyangwa gukora dekorasiyo ku isahani, akenshi twifashisha persil cyangwa urunyanya. Aza kuyibona ku isahani kuba ari ari deko. Hano turifashisha mu buryo bwo kugira ngo turyoshye indyo yacu. Bwa nyuma turashyiramo black pepper, tugashyiramo gakeya, ntabwo ushyiramo nyinshi. Tugashyiramo soya sauce gakeya kugira ngo bibashe kugiramo agakara gahinduka, bitaba ari white cyangwa umweru. Ushyiramo magi zacu, iyo ari porisi imwe ushyiramo magi imwe bitewe n'umunyu umuntu akunda, ko akenshi umuntu uri ku meza nta mpamvu yo gushyiramo nyinshi. So indyo yacu ikaba imeze nk'aho yaba iteguye neza ihiye. Ubu ngubu tugeze kuri yaka yo kuba tugiye kudresinga cyangwa kwarura, kugira ngo ibiryo bigende bifite isura nziza, umuntu abashe kugira apeti yo kubirya atarabibona. Kandi buriya niho wava isoko yo kugira apeti, ni ukuba ibiryo bisa neza bihumura. Tukaba tugiye gutegura isahani yacu kugira ngo indyo yacu igende isa neza, icyo twita ganishi cyangwa kuba twaryoshya isahani mu buryo muri art
aracyo twita kwizinatsi muraza kutumira uko bimeze muza ko bimeze enjoy aha rero ifunguro ryacu rimaze gutungana neza cyo twe twese ukuntu bigiye bikurikirana biba byoroshye cyane nawe ushobora kubyikorera iteye ibirungo byose yagiye atwereka ndetse n'izindi produits bise yagiye ashyiramo byose byadufasha Reddin kujya ku meza no birahumura reka tujye ku meza ukora bimeze Aho twa twavuye noneho mu gikoni twicaye dutegereje ifunguro ryacu ahabugenewe urabona ko bahasa neza cyane hari clean ndumva noneho ifunguro ubu ngubu byazabiba ni ngombwa cyane ko ifunguro tubanza tukaritestinga tukumva niba koko harimo umunyu uhagije ndetse niba harimo n'ikibura ndetse niba ibiryo byacu biri sogotso njye kubibafashamo mbumvire rya funguro ryacu uko rimeze ibyo byacu birasa neza cyane bifite isuku birasa neza bifite decoration nziza atuka ibi biryo bishobora biryoshye ariko reka dutestinge twumve niba koko ibi biryo biryoshye nkuko bigaragara biraryoshye cyane ifunguro ryacu rero ryitwa chicken and mushroom carbonara si cyane nawe wazagikorera mu rugo wawe cyangwa se ukaza hano kuri Go Fresh bakabigutegurira ikiganiro cyari chapa chapa muri my test ntuzacikwe n'icyo tuzagutegurira ubutaha yari jye wikete nakoze kubana nanjye see you